twerekeze mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, twerekeze i Karehe aho imirwano ikaze ikomeje kugenda yaduka ndetse yongera gufata indi ntera mu bice bitandukanye, Ishanje, Numbi ndetse n'ahandi, mu gihe Wazalendo na AFCM 23 bagikomeje kugenda bahangana. Rero icyo ngusaba kiroroshye, kanda kuri subscribe, kande kuri share kugira ngo uryoherwe na gahunda zose The Quick Times News igenda kugezaho, ndetse tujyane n'iyi nkuru muri rusange, nkubwire aho intambara igeze ndetse n'uburyo situation zigeze muri aka kanya. Wahikaze uyu munsi tugiye kwibanda ku makuru akomeje kuva mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo mu gace ka Karehe, aho n'imirwano hagati y'abarwanyi ba Wazalendo bafatanyije n'ingabo za FARDC ndetse n'abandi barimo abacancuro, barimo ingabo z'u Burundi ndetse n'iyindi mitwe irimo na FDLR ihanganiye na AFCM 23. Rero imirwano ikaba ikomeje kugenda ikaza umurego. Amakuru rero aturuka muri biriya bice hariya ku rugamba aravuga ko makuru ari kugenda aturuka ara ku rugamba aravuga ko kuri uyu wa gatanu tariki ya 14 ku munsi w'ejo nyine habaye imirwano ikomeye cyane mu gace ka Shanje. Aka gace nyine kari hafi y'umujyi ucukurwamo amabuye y'agaciro aho bita Inumbi, abantu barahazi cyane. Hari rero amakuru avuga ko nyuma y'imirwano ikaze yahabayireye Shanje ngo yakomeje kuba hano impande zombi ziganje, cyangwa nyine impande zombi zihangane, aho Wazalendo n'abandi barwanyi ba AFCM 23 bagaragaza ko ngo bahasangiye cyangwa ngo bahatanira kugenzura ako gace mu buryo bwuzuye. Rero si ibyo ngibyo gusa, kubera ko amakuru atandukanye ava ku murongo w'urugamba ntabwo buri gihe ahurira n'impande zombi, ahubwo buri gihe usanga asa naho adahurira nyine ku rwego rw'ubugenzuzi bw'uduce runaka, kuko hari amashusho n'amakuru yasakaye kuwa 14 nyine ku munsi w'ejo yagiye asakara vuga ko nyine Wazalendo ndetse na FARDC ngo bari bageze Ishanje, ndetse Wazalendo bari kuvuga ko ngo bafasha ku gace. Muri urwo rwego rero dukwiye gufata aya makuru y'ibibera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko by'umwihariko hehe hariya ku rugamba, hariya kuri ku mirongo y'urugamba neza direct, nkakomeje kugenda nyine yagenda ganirwaho mu buryo runaka, ntiduhite nyine tuyemera 100%. Rero nakubwira ngo reka turebe uko ibintu byifashe muri rusange, tudakomeza kugendera mu kigare ubundi ibintu byose bigende neza. Nkuko amakuru twahawe abivuga, nyuma y'iminsi irenga 3 y'imirwano, baravuga ko ngo Wazalendo ngo bakomeje kugenzura, cyangwa nyine ubwo nimvuga kugenzura ntuhite byumva mu bundi buryo, nukugira ububasha mu gice runaka, ariko mu bice byinshi ngo batangiye kugenda nyine bongera kubigiramo ububasha, bongeye kubigenzura. Aha ngaha harimo Shambombo, harimo Rumbishi, Kazinga, Kazuba, Kashovu, Nganjo, ibingibi ibice byose nyine bikaba biri muri territoire ya Karehe. Ibi byose rero, ibi bice bifite akamaro gakomeye, kubera ko Karehe ari ahantu hafite imihanda n'inzira zihuza uduce dutandukanye two muri Kivu y'Amajyepfo, ndetse hakaba n'ahantu ibikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bikorerwa. Ese ibi bikorwa bikaba bikorwa nyine bitanga n'amafaranga menshi, yaba gutera inkunga nyine ababa bari kuri uru rugamba, ndetse n'abandi usanga nyine bashingiye ubuzima bwabo kuri kwicukurwa ry'aya mabuye y'agaciro. Bwo nyine nimbikubwira gutyo urahita ubyumva neza cyane, kubera ko niko biba bimeze. Rero ibi bice bitandukanye
bifite akamaro gakomeye nk'uko ndi kubikubwira, kubera ko birimo imihanda myinshi, kandi ubona ko nyine ari imihanda yakorohereza urujya n'uruza, yaba abasirikari batandukanye bo muri iyi mitwe, yaba ihanganye ndetse n'abari gukorana, kugira ngo byorohe neza cyane. Rero Numbi nayo ni agace gafite akamaro kihariye. Amakuru yatanzwe n'abashyigikiye Wazalendo avuga ko ngo byahereye kuwa kane tariki ya 13 Kanama, Wazalendo ngo aho bari bafashe umujyi wa Numbi. Ariko nanone iyi nkuru cyangwa nyine aya makuru ava ku mpande ziri mu yindi ntambara ntabwo umuntu aba yayizera cyane, bityo ntabwo tugomba kuyafata nk'ukuri kwigenga kwemejwe n'inzego mpuzamahanga cyangwa izindi nzego zidafite uruhande zibogamiyeho. Icy'ingenzi ni uko imirwano yakomeje kwiyongera mu duce dutandukanye hariya twa Karehe ndetse n'indi bice bitandukanye, aho raporo z'uyu munsi zigaragaza ko imirwano yagiye yimukira mu bindi bice mu gihe biri ku ruhande rushaka kugumana cyangwa kwagura ibirindiro byarwo. Ikibazo rero ntabwo ari agace gasanzwe gusa ku ikarita, ni agace gaherereye mu nzira z'ingenzi zihuza Bukavu n'uturere two mu majyaruguru ya Kivu y'Amajyepfo ndetse n'uduce twegereye Kivu y'Amajyaruguru. Iyo rero impande zombi zirwana zigenzura imihanda n'uduce turi ku misozi, bibaha amahirwe yo kugenzura uko basirikare n'ibikoresho by'intambara bigenda. Niyo mpamvu ahantu nka Shanje, Numbi, Rumbishi, Shambombo na Kazinga hakomeza kuba ingenzi cyane mu bice by'imirwano, kubera ko nyine urumva ko byorohereza urugamba gukorwa. Niba hari ahantu muri nyine mwitegeye aho ikibuga cy'imirwano cyose, byumvikana ko nyine hari uburyo bihita byorohereza uruhande ruri kuhagenzura kugira ngo rube rwatsinda intambara. Niyo mpamvu wumva ko baharwanira cyane. Rero ikindi umuntu yavuga, hari amakuru nanone yasohotse avuga ko AFC M23 rwose ngo bikomeje kugenda ngo biyikomerana, ndetse ngo bakavuga ko ngo FARDC ngo ingabo zabo ngo zaba zabashije gusubiza inyuma igitero gikomeye cyari cyagabweho n'ingabo zishyigikiye AFC M23 mu bice bya Karehe ndetse na Mpanaba muri Karehe. Rero ubwo ni Katare na Mpanaba muri Karehe. Iyo imirwano ngo niba amakuru yatanzwe ari ukuri koko, yerekana ko urugamba muri aka gace ngo rutarikiri ikibazo cy'umudugudu gusa umwe, ahubwo ngo ko ruri gukwirakwira ku murongo mugari uhuza uturere twinshi. Reka tugere rero muri Warikare turebe uko naho bimeze. Muri Warikare amakuru yatanzwe avuga ko Wazalendo ngo bafashe umudugudu wa Kazuba uri muri rero karite ya Bonansuka muri groupement ya Kasimba mu karere ka Warikare. Warikare nayo ndagira ngo nkubwire ko imaze igihe hari amakuru y'ingenzi mu ntambara yo mu burasirazuba bwa Kongo. Rero ngo hari impamvu nyinshi zituma utu duce duhanzweho amaso. Rero iyo umutwe witwaje intwaro ushoboye kugenzura ibice nk'ibi ngibi, uba ufite ubushobozi bwo kugenda kubona ibikoresho ndetse no kugera ku bindi bice by'igihugu. Nabikubwiye ko iyo ibi bice nyine birimo imisozi, uruhande rumwe rubifashe, amahirwe yo gutsinda intambara muri rusange bayiyongeye, kubera yuko uroroherezwa gutsinda urwo rugamba. Niyo mpamvu rero imirwano yo muri Karehe na Warikare ikwiye gukurikiranwa neza. Ariko kandi ikibazo gikomeye ni abaturage mu ntambara. Ntabwo ari abasirikari gusa bagira ingaruka, ahubwo abaturage baba bari hagati y'impande zirwana. Imirwano rero itangiye mu midugudu, abantu bahita bashaka inzira zo guhunga. Amakuru yatangajwe mu minsi ishize yagiye avuga ko abaturage muri Karehe bahuye n'ubwoba, bamwe bagahunga ingo zabo kubera imirwano hagati ya FC23 ndetse na Wazalendo. Ibi rero
bigomba guhangayikisha buri wese, kuko ibi ngibi ni ibintu bigomba guhangayikisha nyine buri wese, kuko nubwo impande zombi zishobora kuvuga ko zatsinze urugamba, abaturage bashobora kuba aribo basigara bafite ikibazo gikomeye. Bashobora gutakaza amazu, bashobora gutakaza imyaka yabo, bagashobora kuva mu bucuruzi bwabo cyangwa muri bizinesi zabo bahunze urugamba rero, kandi abaturage bakaba babura uburyo bwo kubona ibyo kurya n'ubuvuzi. Kandi rero ni ibyerekeye umuntu witwa Justin Ruhambazima uzwi ku izina rya Terminator. Amakuru rero yatanzwe n'impande zishyigikiye Wazalendo avuga ko uyu muntu bavuga ko ngo yari umusirikare wa M23 yaba yarishwe mu gikorwa cyabereye muri Rucuru. Hari ayandi masoko rero nyine izindi source zagiye zitubwira ko ku rupfu rwa Justin Ruhambazima uvuga ko ari Colonel Justin Ruhambazima yaba ngo yariciwe i Bukombo muri Rucuru tariki ya 3 Kanama. Ariko hari ikindi tugomba nyine gusobanura neza. Amagambo nka terroriste ushinzwe ubwicanyi nyine cyangwa ibindi birego ntago bakwiye nyine kugenda habwa agaciro bitewe nuko gahunda ziba zimeze, ubwo nyine bijyana na situation ihari. Ndagushimiye, bifuza gukomeza kugubwa neza wowe ukurikirana ibiganiro byacu, komeza uryoherwe na gahunda zose tukugezaho, komeze ugire umunsi mwiza, wibuke gukanda kuri subscribe nyabona.